Kristo we kwikaraga ejo tanya ibibazo nigera ku mupaka. It's Elo's on that track. Nashaka kwikaraga ejo nabwiye prako nyeneye yandikiraga mu bwonko bashaka kumishusha itariyo nkaho dufitanye ibibazo bari kuvanga kunikiza tarisaho nyigera ku mupaka tugomba gukura mu mutwe si ibyo uri kwerekana barabizingira amahoro yuji nacomye imihanda sinigeze ngira ababyeyi ye nitaga bishi mama andutira bishi zose bahari igihe cyose mushaka nubwo ari ndayangiriye inama nigeze nkura imihanda gerageza gukora ibyiza baswera abo barashaka kumva ndikubaho ubuzima bwanjye mbwira impamvu nabunaga rekuriyo niginyerere baratahana umurambo nashatse kubwira bishi ko nyikunda gusanda tuza ndigutekereza bwa kabiri bishi mbyara umwana mfite umuryango wo kwitaho umuzenguruko rusange umunsi nzaba ndi mu bibazo nzaze mungire iwawe muri amakosa nkemera icyaha uzaca inkoni zamba mukeneye abantu nkanjye ndasira imbere sinjya musha ninjye buri gihe batunga intoki bakeneye ishyitso ibyiza byose nakoreye uhisemo guhangana nanjye hawe ntuzigera ubona ta drug drawn umeze nkanjye hari igihe banumva nabikora nkabwira buri wese akijyaho biragoye kumvugishaho narware mbifitemo nyuma y'indi myaka ibindi bishi bizaba birimo I want you to try. I want you to try.